ishyaka ry'imirimo ntabwo warirusha Pawulo wari Sawuli abigarukaho mu Bafilipi mu gice cya 3 koko imirimo y'abera izibukwa ariko nta nubwo ari izabahesha kwemerwa n'Imana nkuko n'umuti usanga mu byahishuwe 14-13 ngwarirwa bapfa bapfiriye mu mwami umwuka wera ngo yego baruke imiruho n'imihate imirimo myiza yo gukiranuka ijyane nabo ibaherekeje iyo mirimo nayo izaherekeza abakiranutsi bagiye mu ijuru ariko ntago ari izabesha kujya mu ijuru ikindi si yo nyine ukorera mu rusengero ntago ari iyo imirimo y'abakiranutsi uzayimenya ubaye umukiranutsi iyo umuntu yizeye Yesu ahinduka umukiranutsi imbere y'Imana n'ijuru akaba aribonye ntabwo imirimo akora ari imuhesha kwemerwa n'Imana ahubwo yamaze ko umukiranutsi imirimo yindi akoreshwa nabona ko akwizera izamuherekeza agiye iwabo mu ijuru n'iki Imana yasabye rero tugisanga muri Yohana mu gice cya 6:28-29 babajije Yesu ngo dukora iki kugira ngo tube dukoze imirimo y'Imana ndagira ngo nawe wumve mu by'ukuri imirimo usabwa gukora iyo ari yo hari abandi babajije Yesu icyo kibazo nabo bari bazi ko agiye kuba rutonde rurerure rw'ibyo bagomba gukora ariko twumva uko yabasubije Yohana 6:28-29 haravuga ngo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana arasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye amina nakuburiraga nakugiraga inama ariko nahawe wo gufata umwanzuro nahawe wo kwizera ubutumwa bwiza nahawe wo guhindukira nahawe ho kurekeraho kwiringira ibyawe ukiringira Yesu Kristo nanebwo uba wubashye none Imana kubera ko wubashye ibyo yakoze cyangwa se ibyo yagukoreye utesheje agaciro ibyo wakoraga ibindi no gusuzugura Imana ibindi mu by'ukuri nibyo Paulo avuga mu Galatiya mu gice cya 2:21 aravuga ngo simpindura ubusa ubuntu bw'Imana ngo kubera ko niba gukiranuka bizanwa n'imirimo itegetswe n'amategeko Kristo yabera apfiriye ubusa ndabasuhuje bakunze ibiganiro byacu ibiganiro by'ubutumwa bwiza tunyuza mu buryo bw'ikoranabuhanga yaba ari kuri YouTube channel Ijuru Ntirikorerwa TV n'izindi channel zidufasha kwamamaza inkuru nziza ariko no ku maradiyo tuhavugira ubutumwa bwiza mujye mu bukurikira kuri Fine FM tuba turiho ku wa gatandatu no ku cyumweru saa 11 z'umugoroba kugera saa 12 kuri Country FM ivugira ku 105 n'ibice 7 tuba turiho ku wa kabiri saa 2 kugera saa 3 z'ijoro tugira na groupe WhatsApp ushobora kutwandikira tukagushyiramo ugahura n'abandi basobanukiwe iby'inzira y'ijuru bakagufasha byinshi kurushaho nabwo watwandikira kuri 0784425257 tukagushyira kuri groupe ushaka no gusobanuza mu buryo buri direct ushatse kumbaza ibibazo wabahuye nabyo mu butumwa bwiza niyo nimero wakoresha tukagufasha wajya kuri Facebook page yacu Ijuru Ntirikorerwa TV nayo wadusangaho tukagufasha nishimiye rero uyu munsi kubana namwe mu kiganiro kandi mbasaba gukanda subscribe kuri channel kugira ngo mujye mukomeza kubona ibiganiro uko bikurikirana kubera ko harimo ubwiru bwinshi umuntu wese akeneye kugira ngo abohoke abe mwisi nta kibazo afitanye n'Imana ariko kandi n'umutima we ubohotse kandi uguwe neza uyu munsi rero nifuje ko twaganira ku mirimo abantu bakora batekereza ko ariyo yabahesha kujya mu ijuru ni imirimo y'uburyo butari bumwe batozwa n'amadini atandukanye ariko mu by'ukuri bayishaka mu ijuru ariko Imana ikaba yaragaragaje ko atari yo nzira yagennye yahesha umuntu kujya mu ijuru umuntu aravuka akavukana mu mutima we icyuho cy'uko adafite Imana akumva rero nta n'icyo atakora kugira ngo agaruke ku Mana nibwo rero ahura n'idini rikamutoza imirimo itandukanye bigahura na ya nyote yarasanzwe afite yo gushaka Imana noneho akayoboka ya mirimo mu by'ukuri yumva ko ari yo nzira yamugeza ku Mana iyo mirimo rero ni myinshi icyambere iyo ugeze mu idini bakwigisha inyigisho bita igice bakakubwira amategeko y'Imana barangiza bakubwira ko na Yesu yagupfiriye wabiteranya rero byose ukabibura kubera ko iyo uvuze ko amategeko wayongeraho umurimo Yesu yakoze bikagoresha kujya mu ijuru by'ukuri uhise ubibura byose
iyo urangije rero bagushyira mu mirimo itandukanye nanone y'idini, igihe kiragera bakagushyira muri korali ukaririmba, ukavuga ko uri kuvuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo. Akenshi iyo mbajije abantu baririmba mu makorali bambwira ko babwiriza ubutumwa bwiza mu ndirimbo. Ariko aho nari narutse ko iyo bamaze kwigisha igice bakubatiza, barakubatiza nabyo bakakubwira ko ubwo bakubatije mu by'ukuri uvutse ubwa kabiri, ariko si byo. Ntabwo kubatizwa yaba mu mazi menshi cyangwa se amakeya byakubyara ubwa kabiri. Nkunda kubwira abantu ko amazi aramutse akubyaye ariya mazi nyine yangaya tubona, wavuka uri amazi, kuko burya ikintu kigira ubuzima gikomeye ku cyakibyaye. Nubwo rero Yesu yavuze ngo utabyawe n'amazi n'umwuka ntashobora kuraga ubwami bw'Imana, abwira Nikodemo mu gice cya 3 cya Yohana, ntabwo yamubwiraga amazi nk'aya mazi y'umugezi cyangwa se amazi y'ibiyaga. Oya, Yakobo abigarukaho, ubwo turifashisha n'ibyanditswe kugira ngo ibintu bisobanuke neza. Yakobo abigarukaho akagaragaza ayo mazi ayo ariyo, aho avuga ko twabyawe ubwa kabiri mu gice cya mbere cya Yakobo ku murongo wa 18 haravuga ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo. Bivuze ko ikitubyara mu by'ukuri ni ijambo. Rero mbere ko baravuga ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri. Ese ukuri ko ni ukuye? Ukuri n'ubundi ni Yesu, ko yaravuze ngo niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, nta ujya kwa se atari we umujyanye. Nk'uko Yesu bivuze rero muri Yohana nyine 14 umurongo wa 6, ukuri niwe. Ijambo ry'ukuri rero ni ijambo ritumenyesha umurimo Yesu Kristo yakoze, ari nawe uhesha abantu kujya mu ijuru. Iyo bakubwira ko bakushyize mu mazi cyangwa se bagushyize ku gahanga bityo ngo kabuvutso bwa kabiri, ntabwo ari byo. Iyo rero icyo kimaze gukorwa, bimuka kuri iyo etape bakagushinga noneho n'imirimo igiye itandukanye yo mu idini. Niho nari mvugiye n'amakorali ndetse n'indi mirimo igiye itandukanye. By'ukuri rero uvuga ko avuga ubutumwa bwiza mu ndirimbo, reka mvuge ko icyo akwiriye kubanza kumenya ahubwo ni ubutumwa bwiza. Ntabwo ikihutirwa ari ukubuvuga mu ndirimbo utari wanabumenya ubwabwo ngo bunagukize. Kuko ubutumwa bwiza iyo Bibiliya busobanura ivuga ko muri bogo nimo gukiranuka kuva ku Mana, guhishurirwa, guheshwa no kwizera, kugakomezwa no kwizera. Umuntu rero akwiye kubanza akamenya ubutumwa bwiza niki. Iyo ubajije umuntu ubwiriza ubutumwa bwiza mu ndirimbo cyangwa se umuririmbyi, akamubwira no mbwira ahubwo ubutumwa bwiza icyo ari cyo utaburirimbye, abura icyo akubwira. Imageze uri umukiranutsi, arakubwira ati ntabwo ndi umukiranutsi. None se ko ubutumwa bwiza icyo buhesha umuntu ari ukuba umukiranuka, ntibyumvikana. Ari ko umukiranutsi ntibyumvikana ko nawe ubwo ataba yagezweho n'ubutumwa bwiza. Ikihutirwa rero si ukuburirimba, ahubwo ni ukubanza ukabusobanukirwa nawe ugakizwa nabwo. Nibwo wajye wabwira n'undi cyamukiza bidasabye ko unaririmba, kandi wanabumubwira utabanje kuririmba kandi akabwumva bukamukiza. Uwo rero ni umurimo nanone abantu benshi bakora mu idini bavuga bati mu by'ukuri uyu murimo turawukorera Imana, Imana izawugenderaho noneho itwemere. Ariko ntabwo ari byo. Indi mirimo ni myinshi, abandi bakabagira abadiyakoni, abandi bakavuga ko ari abavuga butumwa, abandi bakavuga ko ari abigisha b'ijambo ry'Imana, ko ari abashumba n'ibindi. Ariko mu by'ukuri na Nikodemu tubona mu butumwa bwiza bwa Yohana mu gice cya 3 yari umwigisha w'abandi, ariko nawe ngataravuka ubwa kabiri ataramenya cyamuhesha ijuru. Ni mpamvu yagiye gushaka Yesu yihishe yiherereye, akamubwira ati se mwigisha, nakora iki kugira ngo nzaragwe ubwami bw'Imana? Hanyuma rero Yesu aramubwira ati biragukwiye kuvuka ubwa kabiri. Ndetse ni gute nasubira mu nda ya mama nkongera nkavuka? Bivuze rero ko hari abantu benshi bameze nka Nikodemu, bayoboye abandi, bigisha abandi. Yesu aramubaza ati se ni gute wabura umwigisha w'abandi ndetse mu Isirayeli nawe utazi uburyo umuntu avuka ubwa kabiri? Ngibyo rero, ngibyo iyo mirimo itandukanye abantu baha abandi, inshingano abantu baha abandi, ari abazihabwa ari abazitanga,
bibwira ko mu by'ukuri izo nshingano kuba bazifite ibyo bakora mu madini byabahesha kujya mu ijuru. Ntabwo ari byo inzira ihesha abantu kujya mu ijuru, ntabwo ari iyo nzira icamo. Ndibuka kera nigeze mvugana na pasiteri wahoze ari pasiteri wanjye, ntabwo yaramenye ko nizeye ubutumwa bwiza. Noneho aza kumpamagara kubera ko nsigaye mba ahantu kure hatandukanye naho nakuriye. Arambwira ati mwana wacu, namenye ko Imana yakugiriye neza, menya ko wabonye akazi, ati none dukeneye amafaranga y'inyubako, bari kubaka urusengero. Ndamubwira ati se pasiteri, ko naje kumenya ko umuntu yajya mu ijuru atubatse urusengero. Ati ndamubwira ati ahubwo niba wabikunda nazaza nkagusobanurira uburyo nawe wabona ijuru bidaciye mu kubaka insengero. Biramuyobeje. Arambwira ati rero wakohereza ayo mafaranga, noneho uzanaze cyakora tuganire numva ibyo bintu. Ndamubwira ati hoya, kuko ninyohereza se kandi niza tukaganira tuzasanga amafaranga atari ngombwa, urumva atazabapfuye ubusa. Ariko ushaka kuvuga nuko umuntu aba ari n'umupasiteri, aba ari umushumba, aba ari umuyobozi w'abandi, ariko nawe atazi uburyo umuntu yajya mu ijuru. Ariko by'ukuri hashingiye kuri kamere umuntu avukana kuri Adamu, imirimo yose umuntu akoze yibwira ko ayikorera Imana, ntabwo Imana iyemera. Reka nongereho iki, abantu benshi bavuga ko ari n'abanyamasengesho, bahora basenga bavuga bati binabyo ahari Imana yazabigenderaho ikaduha ijuru. Ariko ntabwo ari byo. Bibiliya ihamya ko isengesho ry'umunyabyaha naryo ubwaryo ari ikizira. Ntabwo Imana yumva abanyabyaha. Ahandi muri Matayo 6:6 ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya. Ikigaragaza indyarya nuko zisenga amasengesho ziyasubiramo. Ngo zibiraho kuvuga byinshi ari byatuma Imana ibumva. Ariko ntabwo ari byo. Icyo ubwacyo gihamye ko Imana itakuzi, na nimpamvu uhora uvuga nk'igihamye cy'uko nyine nawe wumva ko umutima ugamiriza ko Imana itumva ibyo uyibwire. Bagasengera ahantu hatandukanye. Reka nongereho iki ko ibyo bintu bisenya n'ingo. Ugasanga abantu bahora mu bihuru, abandi ntibarara mu ngo zabo, abandi ntibakigira umwanya wo gukora akazi ko guteza imbere imiryango yabo, bumva ko ibisubizo by'ibibazo bafite bazabikura mu masengesho. Mu by'ukuri uretse n'ijuru ritabonerwa mu masengesho, ariko n'ibisubizo by'ibibazo abantu bafite ntabwo biva mu masengesho. Ugasanga kugira ngo ujye gukora imirimo isanzwe ukemura ikibazo nyine ufite, baguhemba babona amafaranga ukemura ikibazo, uti biva mu gusenga. Ugasanga umuntu yafashe credit muri banke, agura imodoka y'ifuso, njya nkunda kuziguhura nazo mu nzira, arabizi ko ari banke yamuhaye amafaranga, cyangwa se yagurishije agasambuke arayigura, arangije yandika ku modoka ngo biva mu gusenga. Ayo ni amayoberane y'umwanzi, n'urujije abantu bafite. Ntabwo mu by'ukuri ibi bintu abantu bageraho mu buzima busanzwe ntabwo biva mu masengesho. Oya, ari ibyo Abashinwa bakora izo modoka, Abashinwa badukorera amakaro dushyira mu mazu, Abashinwa badukorera rangete dukoresha amaplafo, Abashinwa badukorera ibintu byinshi dukeneye hano, amasahani, ibikombe, indobo n'ibiki byose, babara abanyamasengesho kuturenza. Nyamara ahubwo boho nibi byo gusenga ntabwo babizi. Ntabwo rero ibyo bintu biva mu gusenga pe. Ahubwo umwanya uta mu bihuru, umwanya uta mu mazi, umwanya uta mu mashyamba, umwanya uta mu buvumo, wari umwanya mwiza wari kubukoresha kugira ngo ibyo ukeneye mu buzima bwawe bwa buri munsi ubigereho. Uwo mudayimoni w'amasengesho nawe ndumva tugomba kumwirukana. Umudayimoni w'amasengesho y'abanyabyaha ushyira abantu mu bukene, ushyira abantu mu butindi. Ikindi gikomeye kibera mu masengesho ni ukwanganisha abantu. Ibyo bintu nabyo bigomba gucika. Ugasanga umuntu bari kumubwira ati ucunga neza tumuturanyi, ati ni ukogera tumuturanyi, ati bari baroza umwana we w'imfura, ati hari inzira zawe bafunze, ati niwe watuma tudasubizwa. Ibyo bintu byose ni ukubabeshya, ni ukubashuka. Ubwo n'ubwoba mufite buturuka gusa ko mutari mwizera Yesu. Ni ubwoba bwo kutizera urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba. Ibyo bintu ntabwo ari byo.
ugasanga gucunga umuturanyi, ugasanga akarwara umwana urwaye ukagira ngo bamuroze koko kubera ko niko baguhanuriye, buri kimwe cyose utagezeho ukumva ko nabarozi bari kukuroga, ni imivumo ngo ya karande. Iyo mivumo ya karande nayo bakubwira nayo barakubishye. Nta mivumo ya karande. Karande abantu bose bafite ni imwe, nuko ari bene Adamu. Bibiliya ivuga igicumuro cy'umuntu umwe cyateka abantu bose baba abanyabyaha. Ibyo ni byabaye karande ku bantu bose. Umuntu wese avuka ari umunyabyaha abikomoye ku mukurambere witwa Adamu. Bati karande ziratuma udakira, karande ziratuma udatera imbere, karande nizo zituma abana bawe batiga ngo batsinde. Ibyo byose ni ukubeshya. Ahubwo no kugira ngo bagurye udufaranga twawe n'utwe gukoresha ibyakugirira umumaro badutware, tugiye gusengera karande ikuveho. Namura gusengera ngiyo karande navugaga ikuveho. Ahubwo iyo karande ikuvaho ryari? Ikuvaho yumenye umurimo Yesu yakoze. Biravuga ngo uyu muntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera bikaba bishize. Uwo ni ubukuweho karande. Ngo uwo muntu ntabwo tuba tukimutekereza dukurikije amasekuru. Ngo bajye gusengera ubukene ngo bukuveho, ngo bajye gusengera ngo uzamurwe. No, ubukene ikibazo no gusengera nawe ntaragakira. Ndetse nureba neza urasanga ari gucunga utwo wazanye mu mufuka ngo bari twatwara. Nureba neza urasanga inyatsi ashaka kwirukanaho, inyatsi niwe kubera ko n'utwo wazanye aratujyana. Ntayindi nyatsi ufite uretse abo bantu bagusengera. Aba guhera ucyumva iki kiganiro ukirizo nyatsi. Nicyo nanjye gwifuriza, nanjye ngiye kwirukanaho inyatsi zitwa mu masengesho. Bakurya utwawe, igiro cy'isukari bakaguriye abana. Baragiza ngo ubukene ngo gusengera gukira ubukene kandi baguteza ubukene. Rero umwanya uta muri ibyo byumba by'amasengesho, umwanya uta mu buvumo, umwanya uta hirya iyo ngiyo ngo wagiye gushaka Imana, ukoresheje ubwawo urahagije kugira ngo ibyibanze ukeneye mu buzima bwawe ubigereho. Ikindi, nta wakize ku buryo yabonye ibyo yifuza byose. Oya, nta numwe. Niyo mpamvu bazakubwira iteka ko ufite ubukene, kubabonye hari ibitagenda, kandi nta muntu mwisi udafite ibitagenda. Wewe yabyeretswe, nanjye reka mbyerekwe ko hari ibyo ufite bitagenda bitameze neza kubera ko umuntu wese uri mwisi hari ibyo afite bitameze neza. Ibyo ntabwo ari ukwerekwa, icyo ni ikibazo abantu bose rusange bahuriyeho. Ari ugusengera afite ibitagenda, nawe ufite ibitagenda, tukiri mwisi ntabwo byagenda nkuko dushaka byose. Ahubwo icyo umuntu abura no kwizera Yesu kugira ngo umutima we utekane, abe nkuko muri byavuze ngo no mu byago nzaririmba ko ndamahoro. Mwisi rero nta mahoro yuzuye twayiboneramo, ariko ibitagenda ntago bivuze ngo ni nyatsi, ntago bivuze ngo ni imivumo, ntago bivuze ngo nuko udasenga, ntago bivuze no, ahubwo n'ibintu by'isi bisanzwe abantu babifite mu by'ukuri ntago bazi n'ibyo byumba by'amasengesho. Nta n'umwanya babiboneraho kubijyamo, ahubwo washishikajwe nyine no gukora imirimo yo kubateza imbere kugira ngo bagere ku byo mu by'ukuri bakeneye. Ikindi, usanga mu nsengero abantu bajyamo imirimo bababwira gukora ngo izabahesha ijuru no gutanga ibyacumi no gutanga amaturo. Mu by'ukuri niyo watanga ibyawe byose uvuga ngo nimbitanga birampesha ijuru, nta juru wabona uheshejwe n'ibyo utanga. Icyacumi bakubwira reka mvuge ngo ni ibyanditswe byera, kiba mu byanditswe. Ariko n'ubundi na shitani ajya kugerageza Yesu yaramubwiraga ngo handitswe ngo. Shitani baza kugushuka rero akoresheje ibyanditswe, akakubwira ko ari ijambo ry'Imana ugomba gutanga icyacumi, Imana ikagiheraho ikaguha imigisha yo mu buzima busanzwe, ariko ikazanaguha ijuru. Ibyo ntabwo ari byo. Iyo ni itegeko dusanga mu kubara mu gice cya 18 umurongo nk'uwa 20 gutyo, aho Imana yabwiye Abisirayeli ngo ihaye Abalewi icyacumi n'amaturo, cyangwa se aho ni icyacumi kivugwa kizatangwa n'Abisirayeli, ngo kikaba igihembo cy'umurimo bakorera mu ihema ry'ibonaniro. Mu by'ukuri Abalewi bari ubwoko buzwi bukomoka kuri Yakobo.
nabo mu muryango nyine wa Lewi, nkuko tubona imiryango umuryango wa Simiyoni, umuryango wa Isakari, umuryango wa Yuda, umuryango wa Yozefu, umuryango wa Rubeni, umuryango, iyo miryango yose uko ari 12. Umuryango rero wa Lewi nawe numwe mu bahungu 12 ba Yakobo ariwe Isirayeli. Abantu rero bahawe icya 10 Imana yategetse ko bahabwa icya 10 n'uwo muryango wonyine, nawo kandi ngo bagomba kugihererwa umurimo bakorera mu ihema ry'ibonaniro wo gutambira Abisirayeli ibitambo by'ibyaha byabo. Yesu aje apfiriye ku musaraba, mu by'ukuri atubera igitambo, atubera n'umutambi. Igitambo cy'Imana iracyemera. Umwenda ukinze ahera cyane n'urusengero rutabukamo kabiri nk'ikimenyetso cy'uko umurimo w'Abalewi urangiye, kubera ko aho bagiraga abantu ntihagihari. Yesu atugererayo, aduha kwemerwa n'Imana mu buryo bw'iteka ryose. Bivuze iki rero? Bivuze ngo abantu baragushuka. Umurimo w'abatambyi wararangiye, umurimo w'Abalewi wararangiye. Icya mbere ubikubwira ntago ari mwene Lewi. Nawe uri kwakwa icya 10 ntago uri umwisirayeli. Reka iryo jambo risome kubera ko numva ryafasha benshi. Ni jambo dusanga mu kubara mu gice cya 18 ku murongo wa 21. Reka turisome. Riravuga ngo Abalewi dore mbahaye kimwe mu 10 cya byose kizatangwa n'Abisirayeli kibe gakondo yabo, nkibahembeye imirimo bakora yo mu ihema ry'ibonaniro. Iryo tegeko ntiryumvikana. Icya mbere, ninde uhawe kimwe mu 10? Baravuze ngo ni Abalewi. Pastor wawe uzamumbarize isana afitanye na Lewi. Mbere wabaga kimwe mu 10, uzabanze akubwira ibisekuru wumve ko ari mwene Lewi. Niba atari we ntukongere kumuha amafaranga yawe. Dore rero inyatsi bagukuraho niza ahubwo bagushyiraho ubundi. No bagukenesha baragira ngo jye gukuraho inyatsi. Ndagira ngo ahubwo uyu munsi ukirizo nyatsi nyine abakwibutwawe hewe no kongera kutubahereza. Ntago ari bene Lewi. Ikindi ni kimwe mu 10 cya byose kizatangwa n'Abisirayeli. Niwe bavuze ko Abanyarwanda bazatanga kimwe mu 10. Nawe uri umwisirayeli ngo twabisirayeli ngo mu mwuka nugukubeshya. Ntago Abisirayeli bavuze ari Abisirayeli mu mwuka, n'abantu bakomoka ku mugabo witwa Yakobo bamuvukaho, sibyo? Noneho umve ngo kibe gakondo yabo, nkibahembeye imirimo bakora yo mu ihema ry'ibonaniro. Abo bagabo bakwaka amafaranga nabo badamu n'abandi, ihema ry'ibonaniro bakoreramo niriye. Bivuze ngo aba bantu niba bari bafite ubushobozi bwo kujya kubonana n'Imana kugira ngo babashe guhuza abantu n'Imana mu buryo bw'ibitambo. Kuri ubu se ninde Mulewi dufite? Ninde mutambyi dufite wo kuduhuza n'Imana? Biravuga ngo hariho umuhuza umwe w'abantu n'Imana, uwo ni Yesu Kristo, nta wundi wera wirabura. Nuko akakimwe mu 10 nawe akeneye ahubwo umuhuza umuhuza n'Imana ari we Yesu Kristo. Icya 10 rero mu by'ukuri nta kigihari. Isezerano turimo ntago ryaka abantu kimwe mu 10. Ikindi n'amaturo, Yesu yaduhindukiye igitambo, aduhindukira ituro, ariko no mubavu uhumurira Imana neza. Nabyo turabisoma mu Befeso mu gice cya 5. Iyo mirimo bakubwira uzakora kugira ngo Imana ikwemere, ahubwo niyo mirimo iguhunza Imana, kuko aho kwemera umurimo Yesu yakoze mu by'ukuri uri kupfobesha gukora ibyawe ngo ujye wakwemerwa n'Imana. Abefeso 5:1-2. Nuko mwigana Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. None niba Yesu yaratubereye ituro, irindi turo bakwaka ni iry'iki? Yatubereye igitambo, atubera ituro n'umubabwe uhumurira Imana neza. Arega n'ubundi umubabwe wavaga no ku gitambo, kandi n'ubundi inyama yitwa urugimbu
yavaga ku gitambo barayosaga barayitwikaga ku gicaniro, umubavu uvuyeho ukazamuka ukagera ku Mana, Imana igahumurirwa, Imana ikagubwa neza, ikemera watanze igitambo. Natwe rero Yesu niwe aduhindukiye umubavu uhumura neza, aduhindukira igitambo, aduhindukira ndetse n'ituro. Niyo mpamvu tukubwira ko iyo wizeye Yesu mu by'ukuri wemerwa n'Imana, nuko yatanze ibyasabwaga byose kugira ngo wemerwe. Ikindi aho bitangiye se nyine umutima wari wakubwira ko noneho byuzuye ku buryo Imana yakwemera, ni ikigaragaza ko iyo nzira atariyo. Yaba bakubwiraga bati byibura ugeze kuri 80%, urabura 20 kugira ngo ube wujuje iby'Imana yagusabaga, ariko nuguhora utanga. Bakubwira ati imirimo yanyu izahesha ya mbere agaciro kugira ngo udacika intege, ariko mu by'ukuri ibyo byose ukora ntabwo ari inzira ikugeza ku Mana. Bakabishyira mu turirimbo ngo imirimo y'abera ngo izibukwa. Aha, kuki utumva ko bagushuka? None se uruwera urumva ko imirimo izibukwa ni imirimo y'abera. Byibura banza ube uwera, numara kuwera koko n'imirimo y'abera izagira gute? Izibukwa. Ariko niba navuze ngo imirimo y'abera izabesha kwemerwa n'Imana, ahubwo baravuze ngo imirimo y'abera izibukwa. Bivuze rero ngo ibangarishe mu kubanza ukaba wera, wamara kuba wera ukemerwa n'Imana, koko imirimo y'abera izibukwa, ariko nta nubwo ari izabahesha kwemerwa n'Imana. Nkuko dusanga mu byahishuwe 14:13 ngo bapfa bapfiriye mu mwami, umwuka wera ngo yego baruke imiruho n'imihate, imirimo myiza yo gukiranuka ijyane nabo ibaherekeje. Iyo mirimo nayo izaherekeza abakiranutsi bagiye mu ijuru, ariko ntabwo ari izabesha kujya mu ijuru. Ikindi si iyo nyine ukorera mu rusengero, ntabwo ari iyo imirimo y'abakiranutsi uzayimenya ubaye umukiranutsi. Shitani ni umugome cyane, aravuga ati dore wowe wizeye Yesu, atuba wakira umwami w'umukiza wawe, atone cyo usigaje ni imirimo, arakubeye. Iyo umuntu wizeye Yesu ahinduka umukiranutsi imbere y'Imana, n'ijuru akaba aribonye. Ntabwo imirimo akora ari imuhesha kwemerwa n'Imana, ahubwo yamaze ko umukiranutsi imirimo yindi akoreshwa nabona ko akwizera izamuherekeza agiye iwabo mu ijuru. Mu by'ukuri rero inzira yo gukorera ijuru ni inzira idashoboka, ni inzira itariyo. Cyakora nyine abantu babikoreshwa nuko bashaka Imana koko, kuko Pawulo abivuga mu Baroma mu gice cya 10 ngo ndahamye ko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, ngo kubera ko bayoboye gukiranuka kw'Imana uko ariko ngo bituma bihimbira gukiranuka kwabo, ngo bityo ngo basuzugura gukiranuka kw'Imana. Ni ishyaka nibyo ariko ritava mu kumenya Imana, ni ishyaka ritava mu bwenge, ni ishyaka ridashingiye ku Mana, ahubwo ni ishyaka ryo muri kamere y'umuntu. Iki Imana yasabye rero tugisanga muri Yohana mu gice cya 6:28-29 babajije Yesu ngo dukora iki kugira ngo tube dukoze imirimo y'Imana. Ndagira ngo nawe wumve mu by'ukuri imirimo usabwa gukora iyo ariyo. Hari abandi babajije Yesu icyo kibazo, nabo bari bazi ko agiye kuba urutonde rurerure rw'ibyo bagomba gukora, ariko twumva uko yabasubije. Yohana 6:28-29 haravuga ngo baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana. Arasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye. Amina. Nta nubwo avuze imirimo myinshi, ahubwo aravuze ngo umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye. Cyakora bazana kubwira ngo waramwizeye kubera ko bavuye musubiramo gusubiramo uvuge ko Yesu ari umwami n'umukiza wawe. Nawe uvuga uti nizeye Yesu umwami n'umukiza wanjye, baranambatije, atugunda umukristo, ati cyo sigaje, ariko ntabwo ari byo. Kwizera we Imana yatumye no gusobanukirwa ko wowe ntacyo ufite cya guhesha kwemerwa n'Imana kubwa kavukira yawe yo kwa Adamu, ukamenya ko ahubwo ububi bwawe bwose yabwishyizeho akabuhanirwa, kandi ukamenya ko ari wowe wakoze ibyiza byuzuye wari ukeneye, noneho uyu mwizera arabiguha bikakubarwaho, akaba ari byo murikira Imana ikakwemera nk'umukiranutsi, ariko wambaye gukiranuka kwa Yesu Kristo, utitwaje gukiranuka kwawe ubwawe. Ishyaka ry'imirimo ntabwo warirusha Pawulo wari Sawuli, abigarukaho mu Bafilipi mu gice cya 3. Yakoze imirimo myinshi nawe ashaka kwemeza Imana. Igice cya 3
ku murongo uhereye ku murongo wa 4 aravuga ngo niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu imutera kwiringira umubiri njyewe namurusha. Kwiringira umubiri nabwo umuntu ashobora kutamenya icyo Pawulo yagashatse kuvuga, ariko kwiringira umubiri no kwiringira gukiranuka kw'imbaraga z'umuntu, no kwiringira gukiranuka ko mu mubiri, no kwiringira ibikorwa by'umubiri, no kwiringira ibikorwa by'umuntu. Ariko aravuga ngo uwakwirata wese ibyo yakoze cyangwa ibyo yakora njyeweho namurusha. Dore nakibwe ku munsi wa 8 ndi wo mu bwoko bw'Abisirayeli, ndi uwo mu muryango wa Benyamini, ndi umuheburayo w'Abaheburayo, ndi umufarisayo ku by'amategeko. Hano rugaragaza ko ari umwisirayeli w'imbere, kuko arega n'amategeko burya Imana yatanze y'Abisirayeli. Ubundi bivuga ko yubahiriza biranasekeje cyane kubera ko wowe nta nubwo amategeko akuzi, ntabwo muziranye nayo. Abahawe amategeko n'Abisirayeli. Pawulo avuga ko byibura we ni umwisirayeli w'imbere, no mu muryango wa Benyamini, no umuheburayo w'Abaheburayo. Uwo byibura agiye kuvuga iby'amategeko byaranamurebaga icyo gihe nabwo, ariko nyine nawe yarakamenya ko mu by'ukuri hari indi nzira Imana yashyize itanyuze mu kubahiriza amategeko. Kubw'ishyaka narenganyaga itorero, kubwo gucyanuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo. Hari igihe umuntu yumva ko Pawulo yarenganyaga itorero akagira ngo Pawulo yari umuntu mubi, ariko umuntu wese utari wizera ubutumwa bwiza ngatsindishirijwe na Yesu Kristo arenganya itorero, cyane se mu yandi magambo arenganya abahamya ko ijuru twariherewe ubuntu muri Kristo Yesu. Niyo shyaka Pawulo yari afite, ariko nawe niryo ufite niba utari wasobanukirwa ko mu by'ukuri ijuru umuntu arihererwa ubuntu yo yizeye Yesu Kristo. Ibindi ukora nawe ni ukurwanya itorero. Ese ubundi itorero nyiraryo ninde? Ni Kristo. Niwe uheraho urwanya rero ukarwanya nabe bose. Iyo uvuga ko umurimo yakoze utaguhesha ijuru, kudahagije burya nawe uba umurwanya, kandi ubwo unarwanya n'abandi bose bavuga ko umurimo wa Yesu mu by'ukuri uhagije utsindishiriza umuntu uwizeye akanabona ubugingo buhoraho. Ku murongo wa 7 baravuga ngo nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Wumvisha indamu wagira ngo hari n'amafaranga, ariko nibyo yari yishingikirijeho yibwira ko bizamuhesha kwemerwa n'Imana. Byari ibyirato, byari imirimo ye yakoreraga mu idini, ibyari indamu ye, ibyo yumvaga yiringiye, ibyari ubutunzi bwe, ibyo yumvaga yitwaje nk'intwari izamuhesha kwemerwa n'Imana, byahindutse igihombo ku bwa Kristo. Ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero aribwo kumenya Kristo Yesu. Kubwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonge Kristo. Ubwo biragusaba ko nagutesha agaciro ibyawe byose. Birasaba ngo ubone nk'amase, birasaba ngo ubone nk'igihombo, birasaba ngo amasengesho yawe wasenze, ubuvumo wagiyemo, amazi wagiyemo, inzara yakwishe. Njya mbwira abantu ko umunyabyaha wirije ubusa adahinduka umukiranutsi, ahubwo ni umunyabyaha wishwe n'inzara. Niryo gisobanuro. Njya mbwira abantu ko mu by'ukuri umunyabyaha wirije ubusa ntabwo ahinduka umukiranutsi. Oya, ni umunyabyaha wishwe n'inzara, nibwo busobanuro bw'umunyabyaha wirije ubusa. Paulo rero agaragaza ko ibyo yiringiraga byose, ibyari ishema rye, idini ryawe, idini rya basekuruza, idini wavukiyemo, idini wakuriyemo, aho bakwemeraga, aho waririmbye, ibyari indamuye byose yabihinduye igihombo. Abo wabwirije, abari bakuzi nk'umuntu ukijijwe, birasaba ngo ibyo byose biteshe agaciro bihinduke igihombo. Wemere kwemera ko nta kintu wigeze umenya, wemere kwemera ko mu by'ukuri nubwo wayoboraga abandi, Yesu aravuga ngo ni abayobozi b'abandi, ariko ngo ni nk'impumyi zirandase izindi. Nawe wemere ko mu by'ukuri ari nk'impumyi irandase izindi mpumyi. Ntacyo bitwaye na Pawulo avuga ko yabihinduye igihombo, asanga ntacyo byari bumumarire mu nzira ijya mu ijuru. Ntabwo biteye isoni, nubwo wavugaga ko umaze imyaka 30 mu gakiza, nubwo wavuga ko umaze imyaka 25 mu gakiza, nubwo wavuga ko hari uvuga ko yakavukiyemo da, ngo avuka mu batambyi ngavukira ngo yarakavukanye. Bitanabaho, nta muntu uvukira mu gakiza, umuntu wese avuka ari umunye. Ariko biragusaba ngo byose biteshe agaciro, wemere ko ari igihombo ariko ku bwa Kristo. Ndetse Pawulo we arabikabiriza avuga yabonye ari nk'amase. Tekereza aho Pawulo wavugaga ko gucyanuka kw'amategeko ari inyangamugayo, mu by'ukuri akavuga ko nuko gucyanuka kwe yabonye ari nk'amase. Tekereza ibyo Pawulo yita amase nibyo uri gufata ngo uzabishyire Imana kugira ngo ikwemere. Biteye ubwoba,
ariko garukira aho ngaho nawe wemere kuba nka Pawulo, ubone ibyo wiringiraga nk'amase, kuba wari dirija wa korari ubibone nk'amase, kuba wari perezida wa korari ubibone nk'amase, kuba washumbaga abandi ubibone nk'amase, kuba abantu bakwemeraga wari umuhanuzi ubibone nk'amase. Icyo nacyo ni ikigirwamana, n'ikintu abantu bishingikirizaho bakumva ko bazwi n'Imana. Hoya, ntago umwuka w'Imana no gutitiza abantu. Umwuka Yesu yaravuze ngo umwuka naza azatsinda abisi, abemeza iby'icyaha, abemeza ibyo gukiranuka ndetse n'iby'amateka, ng'iby'icyaha kubera ko batanyizeye. Icyaha ufite n'icyo ngicyo, iby'amateka arabisobanura, ibyo gukiranuka arabisobanura. Ubwo rero nawe umwuka ugutitiza ntago arimo kuva ku Mana, nubwo bwose wabyibeshye ukavuga ati ubwo mvuga mu ndimi Imana iranzi. Oya, ntago izo ndimi ziva ku Mana. Indimi ntumwa zavuzemo ni indimi zizwi zihari ku isi, Imana zitanze kugira ngo ubutumwa bwiza bugere hose icyarimwe, abantu babwumve mu ndimi ziwabo. Ibyo byose rero biva kuri shitani, ntago biva ku Mana. Niba ngo nabisengera ngo nawe ngo uzabihabwe, ni ibya shitani urimo urasaba. Ntago ariyo nzira Imana yagennye abantu bemererwamo. Birasaba ngo uteshe agaciro ibyo wiringiraga byose. Ku murongo wa 9 aravuga ngo kandi mboneke ko ndi muri we, ndafite gucyanuka kwanjye kuva ku mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Yesu Kristo, ariko gucyanuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera. Urumva rero nawe birasaba ngo uhishurirwe ukundi gukiranuka kuva ku Mana umuntu aheshwa no kwizera, urekeraho kwiringira gukiranuka kwawe kuva mu byo wakoze, kuva mu mategeko, yaba ari ayo witaye Imana, yaba ari idini ryawe, yaba ari ayo wishyiriraho nawe. Ibyo byose kuko hari igihe umuntu avuga ati ngewe ndajya nsenga 2 mu cyumweru, byibura mu cyumweru yirizamo 3, nayo ni amategeko wishyiriyeho, yaba ari ayo bagushyiriyeho mu idini, yaba ari ayo wishyiriyeho, yaba ari ayo witaye Imana. Ibyo byose ntabwo ari inzira yaguhesha kujya mu ijuru, yaguhesha kwemerwa n'Imana. Inzira ijya ku Mana ica ku murimo Yesu yakoze. Paulo avuga ati mboneke ko ndi muri we, ndafite gukiranuka kwanjye kuva mu kubahiriza amategeko, ahubwo mfite gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Numvaga rero nakugira inama, numvaga mu by'ukuri nakwarura mu muriro, numvaga nakubwira guhunga umujinya wenda gutera, numvaga nakuburira. Iri ni ijwi ry'imbuzi, ni ijwi ry'umuburo, ni ijwi mu by'ukuri ry'ubutabazi, ni ijwi ry'impuruza riva ku Mana riburira abantu. No yaburiye abantu imyaka 120, abwo nyamara umwuzure uzatera, ibyo muri kwigira byose umwuzure nta muntu uzawucika. Bati no yasaze, mwumva tuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo mubashe kurokoka, mukavuga ati bara n'abasazi tuzakomeza gukora ibyo twakoraga. Na none niko bamubwiye, ariko ibyo ntago byabujije umwuzure kuza. Ibyo wigira byose rero nubundi ubwo umutima ukubwira ko nta juru ufite, nubundi ntaryo ufite. Kandi ibyo niba ari impanda itinze kuba, urupfu ruzagutwara. Kandi aho uzajya hose rukujyanye, nubundi uzazukira gucirwa urubanza no kujya mu nyanja yaka umuriro n'amazuko. Ni igihe cyiza cyo guhindukira. Ubundi no kwihana nicyo ngicyo. Kwihana ni ukureka inzira yawe wibwiraga ko yakugeza ku Mana iciye mu byo ukora, ugahindukira ukareba ku musaraba, ukizera Yesu we wapfiriye ibyaha byawe byose. Iyo mwizeye ukurwa urubanza rw'ibyaha, ukabarwaho gukiranuka kwe, ukaba mu isi uri intungane imbere y'Imana, wizeye ko igihe cyose waviramo no mubiri iwanyu ari mu ijuru. Nakuburiraga, nakugiraga inama, ariko nahawe wo gufata umwanzuro, nahawe wo kwizera ubutumwa bwiza, nahawe wo guhindukira, nahawe ho kurekeraho kwiringira ibyawe ukiringira Yesu Kristo. Nanebwo uba wubashye none Imana kubera ko wubashye ibyo yakoze cyangwa se ibyo yagukoreye, utesheje agaciro ibyo wakoraga. Ibindi no gusuzugura Imana, ibindi mu by'ukuri nibyo Paulo avuga mu ba Galatiya mu gice cya 2:21, aravuga ngo simpindura ubusa ubuntu bw'Imana. Ukubera ko niba gukiranuka bizanwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, Kristo yaba yarapfiriye ubusa. Icyaha uri gukora ni icyaha kitababarirwa, cyitwa guhindura ubusa ubuntu bw'Imana. Uvuga ko gukiranuka uzaguheshwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Icyo rega nkubwire, nicyo cyitwa gutuka umwuka wera. Nicyo cyaha Yesu atapfiriye, nicyo cyaha kitababarirwa, nicyo cyaha kizajyana abantu bose mu muriro utazima. Rekeraho rero gusuzugura Imana, rekeraho ngaho gutuka umwuka wera, rekeraho ngaho mu by'ukuri kugomera Imana, ahubwo nawe uhindukire, turaganwe umurage wo mu mucyo ari wo bugingo buhoraho. Ibiganiro byacu nakagaruka, ndagushimiye ku mwanya waduhaye kugira ngo dukurikire, ariko nkwibutse ukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi mu by'ukuri bijye bikugereraho ku gihe. Si ibyo gusa, rarika abandi kugira ngo
nabo bakurikire uyu mucyo w'ubutumwa bwiza, tuzabane mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe n'iteka ryose. Amen.